Uyu munsi turi kugenda tugaragara mu buryo butangaje, tugaragaza icyubahiro cy'umujyi wacu, Kigali izamuka ikaba umujyi w'inzozi n'iterambere. Muri izo nzozi harimo Inzovu Mall, umushinga munini kurusha iyindi yose mu Rwanda, igicumbi cy'ubucuruzi, ikimenyetso cy'impinduramatwara y'ubukungu n'ahazaza heza ku baturage. Njye nitwa Bakisi Christian, guhaye ikaze muri iki kiganiro. Inzovu Mall yatangiye kuba igitekerezo cy'inzozi za Kigali nk'umujyi w'ubucuruzi n'icyerekezo cy'iterambere. Groupe Duval, ikigo cy'ubutaka cyo mu Bufaransa, cyatekereje uyu mushinga kugira ngo gihurize hamwe ubucuruzi, ibiro, hoteli n'imyidagaduro mu gice kimwe. Ni igishushanyo cy'igihe kizaza gihuza ubukungu, imibereho y'abaturage n'ahazaza h'umujyi. Iki kigo kiza kuzana ubunararibonye budasanzwe ku bakiriya bose, kikaba n'ikimenyetso cy'uko Kigali ishobora guhangana n'imijyi minini ku isi. Iyo harimo nka Dubai, Singapore ndetse na Johannesburg. Inzovu Mall ntabwo ari inyubako gusa, ni igihangano gishyira hamwe ubwiza n'akarusho, igishushanyo gikomatanya imiterere ya Kigali n'imisozi yayo, kirimo urumuri karemano, ibibanza byagutse n'ibiciro by'ubucuruzi bitandukanye. Ibikoresho byakoreshejwe na sima, ibyuma ndetse na crystals byujuje ubuziranenge, bimwe bikomoka mu gihugu ndetse ibindi bigatumizwa hanze y'igihugu, byose bigamije guha abakiriya uburambe bwiza. Ubu bwubatsi burimo n'ahantu ho kwidagadurira, hoteli y'inyenyeri enye n'ibiro by'akazi byubatse ku buryo bushobora kwakira ibigo byinshi, inama n'ibikorwa by'ubucuruzi bikomeye. Ibi byose bituma Kigali igaragara nk'umujyi w'ubukungu bugezweho kandi ugezweho ku isi. Ikoranabuhanga ni umutima w'Inzovu Mall. Sisiteme z'amashanyarazi zikoresha ingufu nke, ikirere gikoze neza kandi parikingi zikoreshwa n'ikoranabuhanga rigezweho. Ni ahantu h'ubucuruzi bugezweho, ibiro by'akazi n'ahantu ho gukorera inama. Ikoranabuhanga ryose rikoze ryubahiriza ibisabwa n'icyemezo cya EDGE Green, ryubatse ku buryo rishobora kwihanganira imyaka 50 kandi rikazaguka no mu gihe kizaza. Inzovu Mall izanye impinduka mu bukungu bwa Kigali, itanga akazi ku bantu benshi mu bucuruzi, hoteli, ibiro. Icuruza ryayo ryo hejuru ryongera ubukerarugendo, ritera inkunga ba rwiyemezamirimo bato kandi ryongera ubushobozi bw'umujyi mu misoro n'ishoramari. Ni kandi isoko y'ubuzima bw'umujyi, aho abantu bashobora kugura, kwidagadura, guhura, kubona ahantu hashya mu buzima bwa Kigali. Uyu mushinga kandi uzatanga icyerekezo ku zindi nyubako mu Rwanda, ugaragaza ubucuruzi n'imibereho myiza bishobora guhuza mu kigo kimwe, bityo Kigali ikaba umujyi w'icyitegererezo muri Afurika, ku isi. Ama mall nka Dubai Mall na Vivo City muri Singapore afite amaduka menshi n'abasura barenga miliyoni. Inzovu Mall ishobora kuba ntoya ku gipimo cy'isi, ariko kuri Kigali ni impinduramatwara ihuriza hamwe ubucuruzi, hoteli, ibiro n'imyidagaduro byose mu gice kimwe, ikaba isoko y'iterambere n'imibereho myiza. Ugereranyije, Inzovu Mall ifite ubuso bwa metero kare 40,000, mu gihe Vivo City muri Singapore ifite ubuso bwa metero kare 143,000. Ariko ikintu gikomeye ni uko ikigo gitanga uburambe bwuzuye. Iki kikazazigama ubukungu, kikazana ikoranabuhanga n'ahantu ho guhura ku rwego rwo hejuru. Ubwubatsi bwa Inzovu Mall bufite agaciro ka miliyoni 70 z'idolari. Aha ni ukuvuga miliyari 105 z'amanyarwanda. Bufashwa na AFC, Propagro, Groupe Duval. Ibikoresho bikoreshwa byujuje ubuziranenge mpuzamahanga, bikozwe muri sima, ibyuma ndetse na crystals. Ubu bwubatsi bwubatswe ku buryo buhamye. Inzovu Mall ntabwo ari inyubako gusa, ni ikimenyetso cy'impinduramatwara y'ubukungu bwa Kigali, ihuza abantu, ibitekerezo n'ubucuruzi, ikaba intambwe yo kuba Kigali umujyi w'ubucuruzi n'imibereho myiza muri Afurika. Guhera ku gitekerezo kugera ku kuri, Inzovu Mall ni ikimenyetso cy'izamuka rya Kigali. Ntabwo Kigali ari Singapore, ariko iri mu nzira imwe na Singapore: kuba umujyi mpuzamahanga aho inzozi za Afurika zihurira n'ahazaza h'iterambere. Ni aha Kigali igiye kwerekana ko ishobora guhangana n'imijyi ikomeye yo ku isi. Njye nitwa Bakisi Christian, ndagushimiye kuba wabanye nanjye muri iki kiganiro.